Inkuru ya Leo Derek tuyinjiyemo neza kugira ngo abantu bumve uko bimeze. Wenda yarabisobanuye. Ariko hari zandani wari ufite kuri Leo. Yarabisobanuyeho Gakwaya. Ikijyanye Gakwaya ntabwo yabisobanura nk'uko uba washatse amakuru. Ego. Ahubwo ubihuje, kuki bavuye ku mahoro? Impamvu nyamukuru, kuki bavuye ku mahoro? Amafaranga buriya. Byatunguranye ko nimugoroba nibwo twabonye itangazo muri Rayon Sport bavuga ko Leo Day, umunsi wabo w'igikundiro, utakibereye kuri Stade Amahoro. Nyamara hari hashize iminsi myinshi batangaje ko uzabera kuri Stade Amahoro. Urumva aho twagomba kwibaza: ese kuki bemeje ko umunsi nyirizina uzabera ku Mahoro, bikaba bihindutse habura iminsi mike cyane, habura icyumweru kimwe kugira ngo Rayon Day ikorwe? Niho twashakiye amakuru. Nubwo tuvugishije Gakwaya, urumva nk'umuyobozi agira uko abisobanura. Mu mpamvu agarutseho hatanzemo impamvu z'umufatanyabikorwa wabo wifuza gucuruza ibicuruzwa byo muri Stade Amahoro ntibikunde no muri K&A. Ariko andi makuru twamenye batifuje gutangaza muri Rayon Sport, urumva bivugwa ko Stade Amahoro standard, icyo bita standard cyangwa se ibisabwa kugira ngo ujyane umukino cyangwa se n'ikindi gikorwa muri Stade Amahoro, Rayon Sport yari ibizi miliyoni, yarazizi miliyoni zisabwa kugira ngo ikine muri Stade Amahoro. Ayo ni amakuru yari ifite. Ijya no kwemeza ko bazakina muri Stade Amahoro yari ibizi, uretse ko bwa mbere byize guteza Ejo bundi nyine ibibazo. baciye tour bakina. Urumva rero ntabwo yari kuvuga ngo tugire Irabizi nk'abantu ko ari hagati batabizi. ya 30 na Amafaranga 50. yari akenewe, yarazwi. Urumva ntabwo rero ubu ngubu aribwo bamenye ko ayo mafaranga yahindutse, n'ubundi ni yayandi. Ahubwo byaje gupfira hehe? Ni ukuvuga ngo Rayon Sport, nk'uko Gakwaya yabivugaga, uko bapangaga cyangwa se uko bateguraga amafaranga bazakoresha, Sport izayaba- dépenses n'ibyo bazinjiza, bari bamaze kubibara neza. Ariko nyuma biza guhinduka, kuko ikipe ya Gor Mahia bagomba gukina muri Rayon Day, urebye niho ipfundo riri. Baravuze bati: "Ikipe tugomba gukina muri Rayon Day igomba kuba ari ikipe izakina CECAFA." Urumva? Ni ikipe izwi ikomeye. Ni ikipe izwi ikomeye. Ariko aho ngaho bavuga ati impamvu babizanamo gutyo, bavuga ati: "Ni ikipe izaba ije gukina CECAFA, reka tuyiprofite." Nyine president. President n'ubundi yayo nyirizina azayikorera i Kigali. Ntabwo tuzayitegera iti N'ibiri ntabwo 24, indi ikaba 18, iminsi 6 ikipe ya Pevera. Hanyuma bumvikana Gor Mahia ko igomba kuza i Kigali, ariko Rayon Sport itayiyoherereje amatike y'indege y'abakinnyi na staff. Yanga. Urumva Ruvuya? Yicire hoteli. Tugendane neza. N'ubundi Gor iravuga iti: "Ku makuru dufite ni uko amakipe azaza muri CECAFA azategerwa indege." Baravuga bati: "Rero n'ubundi ubwo biroroshye, CECAFA izatwishyurira indege, twebwe tuze dukine match amicale, namwe wenda ibindi tuzabivugana nyuma." Rayon Sport urumva ko ari nko gutera ibuye rimwe ikica inyoni ebyiri, yari profitiye kuri CECAFA. Kuri CECAFA izategera Gor Mahia. Biza guhinduka rero, CECAFA irababwira iti: "Buri kipe igomba kwitegera." Uwahekoga arigenza. Cyane cyane ku makipe azava hanze. Vipers uritegera, Tusker uritegera, Gor Mahia uritegera, n'andi makipe yose muritegera. Twe tuzawa hoteli. Ibindi ni iby'amahoteli wenda n'andi madépenses, amatransport ari locale n'ibindi nk'ibyo. Na accommodation wenda. Ubwo Gor yabaye iya mbere kubwira Rayon Sport ko CECAFA itakitegeye indege. Tuzamara iyo minsi myinshi itegereje. Bajya mu mibare rero, baravuga bati: "Niba batakibategeye, ubundi harasabwa ngahe kugira ngo mube muri Kigali?" Kandagira Nyarugenge. Nangahe? Bajya mu mibare, basanga ni miliyoni 50. Miliyoni 50 Rayon Sport irazifata, izongera ku mafaranga akodeshwa Stade Amahoro. Ya Q&A. Ya Q&A. Nayo ajya kungana gutyo. Nayo ajya kungana gutyo. Urumva? Basanga miliyoni 100. Ku makuru dufite nuko ari miliyoni 40 cyangwa 50, ni hafi miliyoni 100. Isanga nta kintu yazavanamo. None inegosiye ko Skol yishyuriye yizicurize muri stade, ko Skol K&A ifite amasezerano na Bralirwa yabo yo kuba aribo bacuruzamo hariya. Umva, niba negosiye na Skol, Skol ikavuga ati: "Niba tudacuruje muri stade, ntabwo tuzagaruza yacu, ntabwo tujyamo." Urumva itakaje ayo mafaranga y'itike y'indege agomba guha Gor, itakaza umufatanyabikorwa agomba kuyifasha muri Stade Amahoro. Kandi ubwo niko Stade Amahoro yo ntabwo K&A Igiciro ntigihenda. yiteguye kumanura igiciro. Bakoze imibare, basanga bagwa muri Kandi ntibazi ko stade izuzuye, ko ntabwo ari APR bagiye gukina. Bagiye muri système Oya, y'amatike. na Gor ntabwo ari Yanga. Urumva Sami? Eh. Bagiye muri système y'amatike, abantu bari kugura amatike kuri Rayon Day, basanga ni abantu 400, 400 bamaze kugura Nibo itike. bamaze kugura. Habura icyumweru kimwe. Umwe, babiri, batatu, bane, batanu, 400. 400. Wenda baravuga bati abantu bakunda kugura mu minsi ya nyuma, Bareba, ariko ntubabeshye. uko abantu bari kugenda 400. bagura Reka rero ntabwo igitsinda, ntabwo Rayon Sport igitsinda kuri Rayon Day. Wenda si igihe cyo gutsinda, ibyo wenda nabivuga ko abantu Ntabwo ariyo bakunda kugura mu minsi ya nyuma cyangwa wenda n'ibindi kumurika abakinnyi ntabwo ari ikintu. Uretse Bivuze ngo bahise basanga- uretse n'icyo cyo kudatsinda, ibe abafana benshi ba Rayon we ntabwo wagiye muri hafi yawe, wagiye muri hafi yawe i Kirehe, natwe twagiye muri hafi yawe mu Kinigi. Aba ari ikintu bahurijeho, ntabwo bari convaincu n'isoko rya Rayon ry'abaguzwe. Buriya se? Aba Rayon benshi. Mubivuga jewe. Abana bareba kuvanga ba bandi b'abanyamupira ngo Ndetse ba bandi bakubwira ba bandi ngo mu gihe Abasore kizaza. baguze abakinnyi bo hanze beza. Ruvuya, ni ibintu ngenda nikuriye kuri tere. Ruvuyanga. Hari umusaza wadusesengura Nakubwiye n'abitubwira, aho ati nta kipe nzi yirukana défense yose ngo irekure Yezamu. médiane yose, ngo uvuge ngo ugiye kugura ngo abakinnyi bose. Ntabwo bari convaincu. Ibyo cyo ni ikintu nakubwira n'isoko. Iyo aza kuba ari nka kwa kundi wumvaga baguza Bedi, urumva Bedi nubwo yataje gatanga umusaruro, kwa kundi baguraga abakinnyi beza bano muri Oya, shampiyona Yusu bazi. yaguma, Olivier akaba hari, Chima akaba hari, défense ya Burundi yari yubatse. Nicyo kintu cyo kutagura amatike, abenshi batabeye kuvuga ngo reka tubarebe, reka turebe mu kibuga uko bitwara. Batsinze nka Rayon Day, CECAFA bazuzura. Bazaba Cyangwa bati, Jamusi, Moza Musi Daniel bayijyanye. twamubonye, Fabio twamubonye uko akina, Bebeto twamubonye, na runaka twamubonye, ariko abareba bategereje bavuga ngo reka turebe mu kibuga. Ati soko jo azaba ameze neza cyane, ndetse Ubwo rero azaba ari na Jiguba. Ubwo byaje kurangira bavuze bati aho kugira ngo twipase umupira muremure tujye muri Stade Amahoro, bizarangire wenda tunakumyeho n'amafaranga cyangwa se tuguye mu gihombo. Reka dushemo twishyikire. Reka dushimo twishyikira, match tuyifate tuyijyane muri Kigali Pele. Ubwo n'umunsi nyirizina, si ubwa mbere Rayon Day yabaye ibereye muri Kigali Pele. Abo si inshuro nyinshi si muri Pele kuruta mu Mahoro. Kenshi ni muri Pele. Ntekereza ko Amahoro ni imwe ya uretse Yanga. inshuro imwe ejo bundi bakina na Yanga. Na Yanga. Kandi nabwo buriya ngo baguye mu gihombo. Tadeo yaguye mu gihombo gikomeye cyane. Ubizi ko ni na nyuma yaho barimo amadeni bagenda bishyura ibintu byose batarabyishyuye neza kubera igihombo baguyemo n'amafaranga bari batakajemo. Bavuga bati rero muri Stade Amahoro, stade kuyikodesha ntabwo bihenze. Ubwo wenda Ntabwo ntabwo urumva bavuze bati aho kugira ngo duhindure ikipe tuzakina, reka duhindure venue. Icyo kintu cyashobokaga, bajya muri Kigali Pele, niho umunsi uzabera. Ariko icyo njye nakunze ni uko abafana bari baguze amatike, nacyo abantu bakimenye. Hari abafana bari baguze amatike kandi itike muri Abo 400. Itike muri Stade Amahoro itandukanye niyo bashyizeho muri Kigali Muri Pe. Kigali Pe. Bavuze bati waraguze itike nta kibazo, azayinjiriraho nk'uko yakayiguze. Yicare he? Eh? Yicare. Urumva muri Stade Amahoro, muri Kigali Pele nta executive seat ibamo. Nyine nkubwira niba nari nishyumba 100 byanjye, Uzajya muri VVIP. nzicare muri Aho Kigali Pe. birumvikana. Ibyo gusa bira Uzajya aheza hambere muri Kigali Pele. Ni hamwe, ni muri za ntebe z'umukara. Niko Niba naguze bizagenda. itike 100,000 kweri, noneho ubwo Kigali Pele aho ngaho muri hahandi hahenze bazagurisha angahe? Hazarenga 50? Kigali Pele, ni ukuvuga ngo muri Kigali Pele hahandi hahenze, ku matike nahoze mbona Hahandi yicara abanyacyubahiro. Hmm? Yicara abanyacyubahiro. Ni ukuvuga ngo ubundi ubusanzwe Ntiyarenga 50. Ba ni 50. Niwe 50. Izo 50 zanjye rero zindi bazazimamo iki? Nta kintu wabonamo aho ngaho, nta kintu wabonamo. Uzicara uzaba uteye inkunga ikipe. Icy'ingenzi Uzaba ukanze akanyenyeri, uzaba uguze umwataka. None se icyo bazi? Ni ukuvuga ngo no, ni ukuvuga ngo VVIP muri Kigali Pele ni inoti 100,000. VVIP inoti 100,000. Za ntebe y'umukara. Hanyuma VIP ni 50. Ubwo Yanga wicomplaininga ku mafaranga atari ayawe. VVIP ni inoti 100,000. Aya, yego. VIP ni 50. Yembugira abaturage. Hmm? Abo ngabo bagura 100,000 ntabwo ari abaturage basanzwe. Hari abagura miliyoni. Yabanjye n'ababandi. Tangaza rata nabeshye, 100,000 Nyamirambo. Oya, nta kibazo, bayatanga. Ab'100 bemera kubitanga bazabitanga, nese ko hari Oya, n'ab'icumi. urumva abantu bihuje n'abari banaguze. Ubwo no iruhande rwaho ni 50. Skybox Ni 50. munsi. Urumva amatike uburyo yahindutse, muri general yabaye 5 kuri Kigali Pele. General yabaye 5. Abo nibo banjye, nibo mvugira. Urumva mu gihe muri Stade Amahoro rwose byari nta kibazo dufitanye. Muri regular biba 10,000. Nasanzwe. VIP 50, VVIP 100,000. Erega rero Day bigamije no kugira ngo Binjize. Ni umuyoboro mwiza wo kugira ngo abafana batere inkunga ikipe. Icyo mbaza, hamwe tujya dukura udutebe twabuze intebe, ni 50? Mwengu ni Zero 50. ni 50. Bayita Rayon Sport, papa. Rayon Day. Rayon Day, yes. Baraka rero gahunda zimeze, barakina uyu munsi. Hanyuma tujye muri Nyamukandagira. Ya, nta kibazo. Tujye muri Nyamukandagira. Mutangazaji bafite za ndani za Nyamukandagira. Tangazaji yitegure kuvuga amakuru. Ntazihari cyane. Ari ishyorongi. Ya, Ishyorongi bariteguye. Ariko mbere ko tujye muri iyo Nyamukandagira, di mwakabyara mwe, Barakina match. mumbabarire. Mumbabarire mwese ko muri ahangaha, udafite gahunda n'uyifite itari idakaze, tuve muri iki kiganiro mu kanya tujye ku ka lunch. Tuve ku ka lunch tujye kureba match y'abahuriga ba Rayon n'aba APR. Ah, nibyo. Ndabona Ari Intare se ari Intare na APR n'abahuriga, tujye. Nibyo. Oya, Nibyo. buretse.